Nongeye kubasuhuza bene data na bashiki banjye mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo. Uwiteka abaha umugisha. Ni Philippe Mazimpaka. Nejejwe no kongera kubana namwe cyane muri uyu mwanya mwiza. Murabizi neza tumaze iminsi mikeya dutangiye ibi ibyigisho bikomeye cyane bijyanye no kwitungira amagara mazima, kandi turimo turiga byimbitse imiti 8 Uwiteka yahaye umuja w'Imana Ellen White kugira ngo ihabwe abatuye isi. Iyi miti 8 twarayibonye neza mu mugabane wa mbere w'icyigisho cya mbere. N'ubundi turi ku ngingo ya mbere, turi ku cyigisho cya mbere cyangwa se ingingo ya mbere ivuga ngo kwiringira Imana. Twabonye neza ko iyo miti 8, umuti wa mbere ni icyitwa imirire iboneye, icyo bita nutrition, kandi umugabane wa kabiri twasanze ko ari a physical exercise, kandi twarabibonye ko ibyo ngibyo bisobanura imyitozo ngororangingo cyangwa imyitozo ngororamubiri. Gatatu twabonye ko ari water, amazi. Hanyuma kane dusanga ari sunlight, umucyo w'izuba. Gatanu tubona ari temperance cyangwa se temperance, kwirinda. Gatandatu tubona ari air cyangwa se umwuka mwiza, umwuka mwiza. Karindwi tubona ko ari rest, ni ukuvuga ngo ikiruhuko. Kandi 8 tubona ko ari trust in God cyangwa se kwiringira Imana. Noneho ariko tubona neza ko ubwo buryo bitondetse ntibisobanura ko ariko bigomba gukurikirana. Twe twasanze nyine ingingo ya mbere igomba guherwaho, buriya bwari uburyo bwo kugira ngo bibashe babitondeke bakoresheje amagambo abiri new start ngo bijye byibukwa neza. Ariko ingingo ya mbere yibanze yifatizo ni ukwiringira Imana. Kandi twabonye ko ano mahame ni amahame akomeye cyane, ni amahame yimbitse cyane, ni amahame yagutse, kandi dusanga ko tuzarushaho kugenda twimbika muri buri ngingo, kandi bizajya bigera no mu mahame atandukanye ndetse no mu ngingo zitandukanye z'ubutumwa bwiza, nk'uko ibyanditswe byera muzagenda mubibona. Yewe tuzagenda hazazamo byinshi cyane nk'uko twagiye tubibona mu mugabane wa mbere. Kandi muribuka neza ko twarebye dusanga yuko kwiringira Imana ari ikintu gikomeye cyane kandi cy'ingenzi aya mahame yose akwiriye kuba yubakiyeho kugira ngo abashe kubyara umusaruro uheranije kandi abashe kugerwaho neza. Ndetse muribuka neza yuko twabonye uburyo Umwami Imana ibi bintu yabipanze. Twabonye ko amategeko y'ubuzima agomba kubahirizwa nk'uko n'ubundi tutegetswe kubahiriza andi mategeko y'Imana yose, uko nta mategeko y'Imana, amategeko agenga ibyaremwe yashyizweho n'Imana agomba kubahirizwa nk'uko n'ubundi n'ayandi mategeko agomba kubahirizwa. Twabonye ko kubigiramo ubujiji, kugira ubujiji ku mategeko agenga ubuzima bwacu ndetse no kutayakurikiza, byombi kimwe ubwacyo ni icyaha. Kubigiramo ubujiji ni icyaha, ndetse kandi umuntu yashoboraga no kugira ubumenyi bwabyo cyangwa se hari uburyo yari kubikoresha akabona amakuru ahagije y'uburyo agomba kubitwara. Tubona ko ubujiji kuri ibyo bintu bihita bibera umuntu icyaha. Kandi kabiri tubona ko kutabyubahiriza nabyo nyuma yo kugira ayo makuru nabyo dusanga ko bibera umuntu icyaha. Rero twasanze ko bifitanye isano n'ubugingo buhoraho, icyo ni kimwe, kandi dusanga neza yuko bifitanye isano n'imibereho yacu n'ubundi isanzwe y'ubuzima. Imana rero iduha umugisha. Kwiringira Imana rero twaje gusanga yuko ari kimwe muri ibyo, kandi dusanga neza ko kwiringira Imana uretse kuba bifitanye isano n'ubugingo buhoraho nyine, twaje gusanga ko binongera imyaka yo kurama, bituma umubiri ugubwa neza, bituma umutima ugubwa neza, bigatuma umwuka ugubwa neza kubera kwiringira Imana. Rero iryo hame rya mbere ryo kwiringira Imana niryo twinjiyemo mu mugabane wa mbere, kandi uyu munsi turaza gukomeza ahantu twasubikiye. Twararebye dusanga twarebaga uburyo ibyanditswe mbese uburyo twabonye neza ko umuntu wiringira Imana
umuntu wiringira Imana ni uwo nguwo wubahiriza ubutumwa bwiza kandi akaba yaravutse ubwa kabiri. Murabyibuka ko twabibonye. Aha rero niho tugiye guhera twinjira mu mugabane wa kabiri. Uwiteka aduhana umugisha mu izina rya Yesu Kristo, amen. Reka dusenge Imana. Turagushimye Data wa twese mwiza uri mu ijuru, izina ryawe rihabwa icyubahiro. Muri uyu mwanya turakunezerewe cyane, tunejejwe n'uko ugira impuhwe n'imbabazi, tunejejwe n'uko tuzirikana, tunejejwe n'uko twitaho, tunejejwe n'uko ukora byose kugira ngo ubashe kuduha agakiza ndetse ubashe kuduha ubugingo ndetse bwinshi. Kandi ubuzima bwacu bwitabweho, ubugingo bwacu bwishimira umubyibuho, mbese tubashe kubona ubugingo ndetse bwinshi cyane. Rero warakoze Mwami kudukorera ibyo ngibyo. Muri uyu mwanya rero ubwo twatangiye bino byigisho, turakwinze ngo ubane natwe. Buri muntu wese umushoboze muri uyu mwanya kugira ngo abashe kumva ibyo tubwira kandi tubashe kubishyira mu bikorwa Mwami. Tumenye yuko ari ubugingo kubyumvira, kandi tumenye ko kutumvira ijwi ryawe ari urupfu, maze duhitemo ubugingo twe guhitamo urupfu. Bana natwe, uduhe umugisha, utugirire neza mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu, amena. Yego, murakoze cyane bavandimwe. Muri uyu mwanya ndagira ngo duhite twinjiramo neza duhere ku isomo ryo muri Zaburi, igice cya Zaburi ni Zaburi ya 5. Duhite duhere kuri Zaburi ya 5 umurongo wa 11, turebe amagambo Uwiteka yandikishije hariya muri Zaburi, hanyuma duhite tureba neza. Turagira ngo twinjiremo noneho intambwe ku ntambwe uburyo kwizera puratike cyangwa se kwiringira puratike uburyo gukorera mu muntu, kubera yuko umuntu agomba kugira kwiringira gukora. Ntabwo ari amagambo gusa uko kwiringira Imana, kandi ntabwo ari ukuvuga ngo bongo niringira Imana ngo umuntu biba ari ibintu by'icyuka. Ni nazo mpamvu izi ngingo tuzazinjiramo mu buryo bwimbitse, ku buryo buri kintu cyose bizagaragara neza ko cyumvikana cyangwa se gifite imbaraga cyane ku bugingo bwacu kurenza uko twanabitekerezaga. Yego, Zaburi ya 5 umurongo wa 11 handitse amagambo avuga ngo, Zaburi ya 5 umurongo wa 11 handitse amagambo avuga ngo, nibwo abaguhungiraho bazishima, ibyishimo bizabateza amajwi hejuru iteka, kuko ubarinda, kandi abakunda izina ryawe bazakwishimira. Nibwo abaguhungiraho bazishima, ibyishimo bizabateza amajwi hejuru iteka, kuko ubarinda, kandi abakunda izina ryawe bazakwishimira. Aya ni amagambo akomeye cyane. Aya ni amagambo asobanutse kandi yumvikana neza. Abantu bahungira ku Uwiteka, ibyanditswe byera biravuga ngo guhungira ku Uwiteka bigira umumaro kuruta kwiringira abantu cyangwa se kwiringira abakomeye. Abahungira ku Uwiteka barishima, ibyishimo bigatuma batera amajwi hejuru. Kandi kubera iki? Kubera yuko Uwiteka abarinda, kandi abakunda izina rye bazamwishimira. Kugira ngo bishimire Uwiteka kandi babanze kumwiringira, bagomba kuba bakunda izina rye, kandi bagomba kuba bagenje gute? Bagomba kuba bazi izina rye. Ntabwo ushobora gukunda ikintu ubwawe utazi. Ibi ni ibintu bikomeye cyane, kandi nshaka ko buri muntu wese azirikana. Reka mbabwire, ndashaka kugira ngo twinjire neza turebe uburyo noneho isomo ryo mu Baroma igice cya 15 umurongo wa 13, hanyuma noneho turebe neza izingiro cyangwa se urukurikirane rw'ibintu uburyo bikora kugira ngo kwiringira Imana kubashe navuga ngo kugerwaho cyangwa se gukoreke, kugira ngo murebe neza ko ibi bintu ari ibintu biri interconnected. Ntabwo kwiringira Imana ari icyuka cyangwa se ari mu bintu by'icyuka, ahubwo kwiringira Imana biri pratique, birakora kandi bifite ibindi bikorana kugira ngo bibashe gukunda mu bugingo bw'umuntu. Iyo bidakoranye cyangwa se ibyo bintu bidahari, ntabwo kwiringira Imana gushobora gukunda.
nizo mpamvu nta kigomba kwirengagizwa mu bijyanye n'ijambo ry'Imana. Icyo Imana itubwira n'inama iduha zigomba kumvirwa neza kugira ngo ibintu bigende neza. Reka dusome Abaroma 15 umurongo wa 13. Imana nyir'ibyiringiro, ndashaka ko mubyumva neza, Imana nyir'ibyiringiro ibuzuza umunezero wose n'amahoro biheshwa no kwizera, kugira ngo murusheho kwiringira mubiheshejwe n'imbaraga z'umwuka wera. Ndashaka gukora agashushanyo, wenda ubu ngubu mbivuga ntabwo iki gishushanyo ihana imbere yanjye kirahari, ariko ubu ngubu mwebwe ntabwo birumvikana, mushobora kuba mutakireba, ariko noneho ndagira ngo byumvikane. Hano reka dufate uruziga rwa mbere dushyireho Imana, kandi iyo Mana ngo niyo nyir'ibyiringiro, ngo ibyiringiro bikomoka ku Mana, niyo nyirabyo. Iyi Mana nyir'ibyiringiro igira gutya igahereza, reka tujya ku ruziga rwa kabiri rurimo icyitwa umunezero wose n'amahoro. Mu yandi magambo, Imana nyir'ibyiringiro itanga umunezero wose n'amahoro. Impamvu bavuze umunezero wose ni uko hari n'umunezero udashyitse, ariko umunezero Uwiteka atanga wo witwa umunezero wose, kandi Uwiteka atanga n'amahoro. Ariko noneho nimureba neza uriya murongo uragaragaza neza yuko kugira ngo Imana itange, Imana nyir'ibyiringiro ikore transfer, itange umunezero wose n'amahoro, hakenerwa kwizera kwa nyir'ubwite. Nizo mpamvu bavuze ngo Imana nyir'ibyiringiro ibuzuza umunezero wose n'amahoro biheshwa no kwizera. Kwizera rero ni uko uwo muntu uri guhabwa umunezero n'amahoro agomba kwizera. Noneho iyo amaze kugira kwizera, hano hirya hari urundi ruziga rwitwa kwiringira. Noneho baravuze ngo kugira ngo murusheho kwiringira, mu yandi magambo kwiringira bizarushaho kugenza gute? Kuzamuka. Ariko ubwo birasobanura ngo kwiringira kwibanze kwari guhari, none kurimo kuragenda gukura. Noneho rero ubwo birumvikana uruziga rwa mbere Imana nyiramahoro, hanyuma ugashyiraho fresh, bikaza ku munezero wose ndetse n'amahoro. Ubwo Imana irabitanga. Munsi hari fresh ivuga kwizera, itunze urutoki hahandi kuri ya nzira igana ku munezero n'amahoro. Ubwo no ngo kwizera birakenewe hariya. Iyo umuntu amaze kubona kwizera n'amahoro neza, afite amahoro y'umutima, afite uwo munezero, bimushoboza kwiringira. Ndagira ngo byumvikane neza. Noneho hano hepfo bavuze ikindi kintu gikomeye cyane, kwiringira mubiheshejwe n'imbaraga z'umwuka wera. Noneho haruguru gatoya cyangwa hirya gato hari uruziga rwivuga ngo imbaraga z'umwuka wera rutunga ku kwiringira. Ni ukuvuga ngo kwiringira hari fureshe zigera kuri 2 zahuriyeho. Hari umunezero wose n'amahoro watunzeyo, ariko noneho hakaba n'imbaraga z'umwuka wera zatunzeyo. Ubwo rero ndagira ngo murebe ko kuri kuno kwiringira, kugira ngo kwiringira kugerweho habanje Imana nyir'ibyiringiro, hanyuma yinjira mu mutima w'umuntu kubwo kwizera, hanyuma yinjizamo umunezero n'amahoro. Yinjijemo umunezero n'amahoro, hanyuma noneho uwo munezero n'amahoro bihita birema kwiringira. Hanyuma kwiringira Imana nako kandi bikurema binyuze hehe? Hakoreshwa imbaraga za mwuka wera. Ngo imbaraga z'umwuka wera zihita zibirema. Ubwo mu yandi magambo, Imana iba yatangatanze umunyabyaha, mwuka wera yanyuze hariya, ubutumwa bwiza bwa Kristo bwanyuze hariya, hanyuma noneho Imana nyir'ibyiringiro yanyuze hariya, byose birimo biragenda bikabasha kurema ibyiringiro mu mutima w'umuntu. Iki ni ikintu gikomeye cyane rero. Ubwo rero niba iki kintu mwacyumvise, murumva neza ko turamutse tuvanyemo, ubwo turamutse tuvanyeho Imana hano bwa mbere, tuvanyeho Imana, umunezero n'amahoro ntibyaboneka. Ubwo habonetse amahoro yaba ari yayandi yitwa amahoro y'abanyabyaha, kandi ngo nta mahoro y'abanyabyaha ni Uwiteka avuga. N'uwo munezero ntacyo ubumaze, nta munezero ubuhari burya. Noneho nuvuga ngo umunezero n'amahoro bituruka ku Mana, kandi bituruka ku Mana nyine byaturutse kubwo kwizera. Birumvikana neza ko dukuyeho Imana ntacyo kwizerwa cyaba gihari, kandi kibaye cyo kwizerwa kidahari, umunezero n'amahoro ntibyaboneka. Kandi umunezero n'amahoro bitabonetse, ikwiringira ntibyakunda. Hatabonetse n'imbaraga z'umwuka wera, ibyiringiro ntibyakwirema. Birasobanura neza rero uko izerema zose zirakenewe cyane, izi ngingo zose zirakenewe cyane. Uwiteka Imana arakenewe,
kwizera k'umuntu kurakenewe, umunezero n'amahoro birakenewe byaturutse ku Mana kubwo kwizera, kandi noneho kwiringira birakenewe, hakenewe imbaraga ya Mwuka Wera kugira ngo kwiringira bibashe gukunda. Rero nizo mpamvu uku kwiringira kwa nyako, kwiringira Imana kudashobora kuboneka mu mutima utariyeguriye Imana. Ntabwo ibi bintu bishobora gukunda, kubera ko umutima wiyeguriye Imana niwe uba ufite kwizera, kandi niwe uba ufite Imana, niwe ugira umunezero n'amahoro, niwe ugira kwiringira, kandi niwe uba warakira imbaraga z'Umwuka Wera zinjiza zikaza zikarema ibyo byiringiro, zishingiye cyangwa se zihere no ku munezero Imana yamuhaye ndetse n'amahoro. Rero Imana idufashe cyane kugira ngo mu gihe twumva uburemere bwa bino bintu, uburemere bw'ibyiringiro ndetse n'izindi ngingo, twumve ko kwakira imbaraga Mwuka Wera birakenewe, kwakira amahoro y'umutima birakenewe, kandi bikabakorwa kubwo kwizera. Nizo mpamvu turamutse twize kwiringira Imana ariko tukabyiga, twarangiza ntiturebe uburyo umuntu yakira imbaraga ya Mwuka Wera, ntiturebe uburyo umuntu yakira amahoro y'umutima kubwo kwizera, n'ubundi byasoza icyo tubonye cyaba ari ikintu cyo mu cyuka kitagira kwiringira. Ntabwo kwiringira kwaremeka. Nizo mpamvu bigomba gusobanuka ngo umuntu amenye neza uburyo agomba kwiringira. Reka mbabwire, reka twinjire ku isomo riri hano mu Batesalonike igice cya mbere, umurongo wa 2 kugeza ku wa 10. Mbabwire ikintu gikomeye cyane, muraza gusanga namwe birabatangaza, biraryoshye cyane. Abatesalonike igice cya mbere umurongo wa 10 wa 2 kugeza 10. Abatesalonike, yego tujyeyo. Abatesalonike igice cya mbere urwa mbere rw'Abatesalonike igice cya mbere umurongo wa 2 kugeza 10. Hari amagambo avuga ngo, igice cya mbere umurongo wa 2 kugeza 10 haravuga ngo, ubuntu n'amahoro bibe muri mwe biva ku Mana Data wa twese, umwami nari nsomye mu rwa 2, reka njye n'urwa mbere niho tureba, nari ndambuye yego, reka mwese, yego nahangaha urwa mbere rw'Abatesalonike igice cya mbere umurongo wa 2 ukamanuka, haranditse ngo, mwese tubashimira Imana iminsi yose tubasabira uko dusenze. Ubwo ngubwo ni ukuvuga ngo ubu ni ubuhamya bwa Pawulo, Silwano na Timoteyo n'abandi babanaga bari kumwe n'abandi nyine batandukanye, ariko aravuga ngo mwese, bari kubwira abizera b'Itesalonike, mwese tubashimira Imana yose tubashimira Imana iminsi yose tubasabira uko dusenze, twibuka iteka imirimo yanyu yo kwizera. Ngiye kubereka ibintu bigera kuri 3 mubyumve neza. Icya mbere, ikintu bavuze bibuka imirimo Abanyetesalonike bagira, ariko iyo mirimo ikabikomoka ku kwizera. Birasobanura ngo mu mirimo ikorwa harimo n'imirimo idakomoka ku kwizera, imirimo ishingiye ku bintu bya tekinike biri aho nta kwizera kurimo, mbese zitari imbuto zo kwizera. Hari n'imirimo ishobora kuba ari myiza ariko ikaba idashingiye ku kwizera, ahubwo ifite izindi motivasiyo ziyiteye, cyangwa se izindi motives, izindi mpamvu runaka. Ari nazo mpamvu hari abantu bazaba bafite ibikorwa nk'ibyagaragara ko ari byiza, bakibona babuze ubugingo buhoraho, n'isi yibwiraga yuko babubona. Ariko abangaba bo, kubera ko hari impamvu, bafite imirimo yakomotse ku kwizera. Icyo ni icya mbere mu cyumba. Ni ukuvuga ngo ni ibintu bibiri biteganye. Hasi hari imirimo, ubwo nta kandi kantu nashushanya. Hejuru hari imirimo, munsi hari ukwizera, cyangwa se hejuru hakajya kwizera, munsi hakaba imirimo. Ifreshe wayerekeza uko ubonye, uko ushaka, ariko kwizera guhita kubyara imirimo. Ngo freshe yajya ku mirimo ivuye ku kwizera. Kabiri, n'umuhati w'urukundo. Mu yandi magambo no kuvuga ngo hari umuhati hakaba n'urukundo. Umuhati rero ukomoka ku rukundo. Birasobanura ngo hari imihati myinshi ishobora gutuma abantu bakoresha mu murimo w'Imana cyangwa se no mu bindi bintu bisa naho ari byiza, ariko umuhati uri gukomoka ahangaha. Umuhati wabo wakomokaga ku rukundo. Hariho n'umuhati ushobora gukomoka ku rwango, abantu bakagira ngo ni urukundo. Yego, icyo ni icya kabiri. Gatatu rero, ibintu birakomeye cyane. Bavandimwe, ndagira ngo ibi bintu tubyiteho cyane.
gatatu rero ndagira ngo mwumve neza iki kintu. Ubwo tugeze ku murongo wa kangahe? Niba turi kujyana ubwo tugeze ku murongo wa kangahe? Yego, turacyari ku murongo, tugeze ku murongo wa gatatu. Noneho baravuga ngo no kwihangana kubwo kwiringira umwami wacu Yesu Kristo. Ubwo birasobanura ngo bafite nanone bafite ibintu bitatu kandi bifite nanone ikindi ikintu icyo byagiye bibyara. Bafite kwihangana, ariko uko kwihangana kwaturutse ku kwiringira umwami Yesu Kristo. Ubwo rero ni ukuvuga ngo bafite iki? Bafite imirimo myiza bakomoye ku kwizera, bizera umwami Yesu Kristo. Bafite urukundo bakomoye, bafite umuhati bakomoye ku rukundo bakunda Yesu Kristo n'abo yaremye. Kandi noneho bafite kwihangana bakomoye ku kwiringira umwami Yesu. Birasobanura ngo kwiringira umwami Yesu bitera kwihangana, kandi umuntu wihanganye agira aho agarukira. Niyo hari ibimucanze bigeraho bikagaruka, ntakomerezaho, nyine namwe murabyumva. Rero ni ukuvuga ngo kwiringira kurakomeye cyane. Noneho ariko ndagira ngo mwumve neza uku kwiringira bakugezeho, ariko mwumve neza ikintu bari kuvugwaho ku mirongo yo hepfo. Ngo bene data bakundwa n'Imana, tuzi yuko mwatoranijwe nayo. Mu yandi magambo, ibyo bintu uko ari bitatu tubonye haruguru, ndetse n'ibyabibyaye bitatu bifitanye isano nuko batoranijwe n'Imana. Bene data, tuzi ko mwatoranijwe n'Imana, tuzi ko mwatoranijwe nayo. Noneho ariko gutoranywa nayo byo byanyuze ahagana he? Kuko ubutumwa twahawe butabagezeho ari amagambo gusa. Ubwo ni ukuvuga ngo kugira ngo ibi bintu bibashe kuremeka, bibashe gukunda, hakenewe ubutumwa abantu bahawe, kandi bubageraho atari amagambo gusa, ahubwo bubageraho bufite imbaraga n'Umwuka Wera no kubemeza mudashidikanya. Ubwo ni ukuvuga ngo ubutumwa bwiza bwabagezeho bufite ibi bikurikira. Icya mbere, bwabagezeho bufite imbaraga, butari amagambo gusa, atari inyuguti gusa, ahubwo bwari bufite imbaraga, bwari bufite kwemeza. Yego, rero ubwo butumwa nibwo bwabyaye biriya bintu. Maze ageze hepfo aravuga ngo namwe ubwanyu muzi yuko twameraga muri mwe ku bwanyu, namwe niko mwadukurikije, mukurikiza n'umwami wacu. Ubwo biriya bintu turi kubona twabonye neza nuko bakurikije intumwa, bakurikiza ibyo babwirijwe n'intumwa, bakurikiza n'ibyo babwirijwe n'umwami Yesu, bakurikiza umwami wacu. Mumaze kwakira ijambo ry'Imana mu makuba menshi. Ubwo ni ukuvuga ngo bakira ijambo ry'Imana mu makuba menshi, ngo mufite ibyishimo, ariko mufite ngo ni ibyishimo by'Umwuka Wera. Ibyishimo by'Umwuka Wera ngo nicyo cyatumye muba icyitegererezo cy'abizera. Ubwo ibintu byakurikiranye byahise bituma muba icyitegererezo cy'abizera bose bari Makedoniya no muri Akaya, kuko muri mwe ariho havuye ubwaku bw'ijambo ry'umwami wacu. Ubwo birasobanura ngo bahise banakomokwamo n'ijambo ry'umwami wacu ryakwiriye ahantu hose, binyuze muri uko kuntu bakiriye ijambo ry'Imana. Ngo icyakora ntibwageze i Makedoniya no muri Akaya honyine, ahubwo hose kwizera kwanyu mwizera Imana kwaramamaye. Nicyo gituma tutaruha kugira icyo tubwira abantu, kuko ubwabo bajya bavuga uburyo twabasuye, nk'uko mwahindukiriye Imana, mwimuye ibigirwamana, ngo mubone uko mukorera Imana nyakuri kandi ihoraho, no gutegereza umwami wayo uzava mu ijuru, ubwo uwo yazuye mu bapfuye ari we Yesu, uwo uzadukiza umujinya uzatera. Mwumvise neza ibintu uburyo byubatse? Ni ibintu nyine biri interconnected, ni ibintu bigiye bifatanye cyane. Mwabonye ko ruguru hari ibintu bano Batesalonike bafite.
barashimirwa Imana, ariko ibi byose kugira ngo babashe kubigeraho, imbuto zabo zigaragare, zikwira ahantu hose, kwizera kwabo kugaragare, icyitegererezo babe icyitegererezo cy'abizera, mbese bagere ku byo bagezeho, babe bafite ibyiringiro, babe bafite urukundo, babe bafite amahoro. Ibyo bintu byose kugira ngo bibashe kugerwaho byagezweho kubera ko batoranijwe n'Imana, kandi ijambo ribagezeho ntabwo ryari amagambo gusa, ahubwo ryari rifite Mwuka Wera muri ryo kandi rifite kwemeza. Birasobanura iki? Birasobanura ngo ubu butumwa umuntu yakiriye, uko yabwakiriye bigira uruhare rukomeye cyane kugira ngo bino byose biremeke kandi agire kwiringira. Ko mwabonye ko abafite no kwihangana guturuka ku kwiringira. Kwiringira ni kimwe mu byabonetse ariko byaturutse ku butumwa bakiriye, kandi noneho barangije biyegurira Umwami Yesu, bituma bamaramaza neza. Iyo bitaba ibyo ntibyari gukunda. None rero bavandimwe, uyu munezero tugarutse handi kuri rya somo ryo mu Baroma igice cya 15:13, uyu munezero n'amahoro, izi mbaraga z'Umwuka Wera umuntu atazigize, mbese murabona byakunda? Igisubizo ntabwo byakunda. Kandi tubonye ko bagomba kubwirizwa ubutumwa bwiza. Niyo bagomba kubwiriza ubutumwa bwiza, rero bagomba kubwirizwa neza, bakabwirwa ibya Kristo kugira ngo umuntu abashe kwiringira uyu muti wa mbere ukunde kandi awukore mu buryo bwemewe n'Imana. Nuko agomba kuba yarakira Umwami Yesu, yarabonye amahoro y'umutima n'umunezero Kristo atanga, kandi afite imbaraga z'Umwuka Wera, afite kwizera mu bugingo bwe. Nibwo buryo bwonyine ibyo bintu bigenza gute? Ibyo bintu bishoboka. Ariko Abaroma hari isomo rikomeye cyane, Abaroma 10:14 kugeza 16 ngira ngo dusome. Hari isomo rikomeye cyane riri hano mu Baroma. Noneho ngira ngo duhuze, noneho twibaze ngo ibi bintu se ubumva nyine byakunda bite? Ku kibazo ngiye kubaza 10 guhera ku murongo wa 4 haravuga ngo, Abaroma 10 umurongo, yego haranditse ngo umurongo wa 14 purito 10 umurongo wa 14 ukagenda ukageza ku murongo wa 16 haranditse ngo, ariko se bamwambaza bate bataramwizera? Ubwo kwambaza ntabwo bikunda abantu batarizera Umwami Yesu, ntibikunda kugira ngo bamwambaze. Bagomba kumwizera, kandi twabonye ko kwa kwizera gukenewe. Noneho ngo kandi bamwizera bate bataramwumva? None ko turi kuvuga ko bagomba kugira kuno kwizera ngo ibi bintu bikunde, babasha kugera ku kwiringira, byakunda bite? Byakunda bite? Bamwizera bate bataramwumva? Bagomba kumubwirizwa, tumaze kubibona. Kandi bakumva bate ari ntawe babwirije? Bagomba kubwirizwa. Kandi babwirizwa bate batatumwe? Hagomba kuba babwiriza batumwe. Uvuga ngo hariho ababwiriza batumwe n'abataratumwe. Nkuko byanditswe ngo, mbega uburyo ibirenge by'abavuga ubutumwa bwiza ari byiza cyane. Ngo icyakora abumviye ubutumwa bwiza si bose, kuko Yesu yavuze ati, Mwami ninde wizera ubutumwa bwacu? Dore kwizera guheshwa no kumva kukazwana n'ijambo rya Kristo. Rero bavandimwe, biragaragara neza ko ubutumwa bwiza bukenewe, bugomba kubatura umutima w'umunyabyaha, bugomba kubatura umutima w'umuntu. Aya mahoro y'umutima agomba kuboneka byanze bikunze, uku kwizera kugomba kuboneka, izi mbaraga z'Umwuka Wera zigomba kuboneka kugira ngo bireme kwiringira Imana byuzuye. Ibi bitabonetse ntago byakunda. None ikibazo, mbese umuntu yabigeraho ate? Ko ari ikibazo gikomeye cyane. Uyu muntu, kandi bavandi, ndagira ngo ibintu buri muntu wese abiha agaciro. Twabonye neza ko hari amategeko y'Imana. Nubura kwiringira muri Kristo, nubura kwiringira Imana, iri tegeko rizaba ripfuye, uzaba uri mu byaha, kandi iyi nzira turi kuvuga bigomba kunyuramo byanze bikunze. Nizo mpamvu nutavuka ubwa kabiri, nutihana ibyaha byawe ngo wiyegurire Imana, ntuzubahiriza rimwe, kandi uzaba uri umunyabyaha imbere y'Imana, ntabwo ushobora kubona ubwami bw'Imana. Ibintu ni ibintu bikomeye cyane. Nizo mpamvu rwose bavandimwe, ndagira ngo ibi bintu tubashe kubyumva, tubyumve mu buryo bukomeye. Reka mbabwire, nashimye cyane Imana ubwo nasomaga amagambo avuga ku bijyanye n'aya mahoro y'umutima. N'aya mahoro y'umutima
umunyabyaha agomba kubona, twayabonye kuri iriya ngingo ya kabiri. Aya mahoro y'umutima umunyabyaha agomba kubona rero agomba kuyabona, ariko kandi urumva yuko abona amahoro y'umutima yari yabanje kuba nta mahoro y'umutima afite. Ariko ibyo bintu biba byaturutse ahagana ye, biba byaturutse ku kwemezwa ibyaha. Reka mbabwire, kuri uyu munsi hari ikibazo gikomeye cyane cy'uko abantu bashaka kwibera abanyedini, kandi yewe kabone n'abanyapolitiki. Amagambo ari mu ntambara ikomeye, paje 279 paragarafe ya mbere, avuga agaragaza ingorane ikomeye cyane y'uburyo abantu bashaka kwitirirwa ibintu by'idini cyane, abantu bashaka kuba mu bintu by'idini rimwe na rimwe bakanabifatanya n'ibyo n'ubuzima bwabo butagira Kristo, butagira Mwuka Wera, butagira umunezero n'amahoro bituruka kuri Kristo, bitagira kwizera. Kandi ibyo bintu mbese bakumva ko ibintu byakemutse kubera ko bitiriwe idini runaka, kubera ko bafite imyizerere, bafite aho bahuriye nyine n'iyo myizerere runaka, gutyo gusa bakayitirirwa, bamara kubyitirirwa bakumva ibintu bigenze neza. Reka mbabwire, ntabwo ariho ubugingo buri. Bavandimwe nshuti zanjye, abantu nibadashaka Yesu Kristo umwami wacu, abantu nibadashaka amahoro atangwa na Kristo, abantu nibadashaka umunezero wose uturuka kuri Yesu ndetse no ku Mana nyir'ibyiringiro ndetse no ku mbaraga z'Umwuka Wera, ntibazabona kwiringira Imana kwa nyako, kandi ntabwo bashobora kubona ubugingo buhoraho. Ntabwo ibyo bintu byakunda. Paje 260, intambara ikomeye. Intambara ikomeye, ndagira ngo ayo magambo turebe paje 279. Paje 279 hari amagambo akomeye cyane agaragaza iki kintu cy'uburyo abantu baba bashaka kwitirirwa idini runaka. Haranditse ngo, ni paragarafe ya mbere, haravuga ngo kwitirirwa idini runaka byahindutse rusange mu isi. Abayobozi, abanyapolitike, abacamanza, abaganga n'abacuruzi bayoboka itorero runaka ari uburyo bwo gushaka icyubahiro no kwiringirwa n'abantu no kugera ku nyungu zabo bwite z'ibyiza. Uko niko bagerageza guhisha ibyo bakora bidatunganye, bakabitwikiriza umwenda w'ubukristo. Amatorero menshi iyo ashyigikiwe n'ubukungu n'ubushobozi bw'abo bantu babatijwe nyamara bagamije inyungu z'iby'isi, ashakashakana umwete kuba ibyamamare no gufashwa. Insengero z'ibitangarirwa zitatswe mu buryo bw'akataraboneka zubakwa ahantu abantu benshi bakunda guhurira. Abaje kuramya bambara imyenda ihenze kandi igezweho. Umuvugabutumwa ufite impano yo kunezeza abayoboke no kubakurura ahembwa umushahara munini. Mu bibwiriza bye ntagomba kwamagana ibyaha rusange biri mu bantu, ahubwo amagambo ye agomba kuba asize umunyu kandi aryoheye amatwi y'abakunda ibigezweho. Muri ubwo buryo abanyabyaha bakunda ibigezweho bandikwa mu bitabo by'itorero, kandi ibyaha bigezweho bigatwikirirwa umwenda wo kwigira intungane. Rero ibyo bintu ni ibintu bikomeye cyane. Nuko ngo ngiko ukuntu abantu benshi usanga baraje mu madini bakaza rwose, ugasanga ibintu byarashyushye, bakigaragaza nk'abantu b'Imana mu by'ukuri, kandi mu by'ukuri nta Kristo, nta bugingo. Benshi n'ibyabazanye nta n'ubwo uwo mugambi unarimo, cyangwa se basa n'abashaka kubitwarana, bavuga bati ako kazina nako kabe gahari, bananyubahe, banamenye, hanyuma bangirire n'ibyizere. Ariko kandi ubuzima bw'isi nabwo buzakomeza. Ubwo ni ukuvuga ngo amafaranga nuko bagashyiramo, insengero z'ibitabashwa zikubakwa, imyambaro y'akataraboneka ikambarwa, nuko ukabona rwose ibintu wagira ngo ibyo nk'uko ubirebeye nyuma birimo biragenda. Kandi ugasanga n'abavugabutumwa ni ba bandi nyine, umuvugabutumwa uzi kuryohereza abantu, bakagenda rwose akababwira ibintu byoroshye bitabakoma, bidakomeretsa ibyaha byabo, ngo bibagaragarize ubujyahabi bwabo n'ubuyobe bwabo. Uwo mubwirizabutumwa ahabwa icyubahiro cyane, abantu bagakunda ibibaryoheye binogeye amatwi, bagakunda ibigezweho, maze muri ubwo buryo ugasanga abanyabyaha bujujwe mu bitabo by'itorero. Kandi rimwe na rimwe abakiranutsi n'intungane bo bahita bahura n'ikibazo gikomeye cyane, bishingiye ku kuba byanze bikunze Kayini na Abeli. Murabizi neza, Abeli kubwo gukiranukira Imana ahita atangira kurwanwa na Kayini.
rero nizo mpamvu ibi bintu ari ibintu usanga bikomeye cyane. Abanyabyaha bakeneye kwihana ibyaha byabo niba bagomba kugira uyu munezero n'amahoro muri Kristo, kandi bakagira kwizera muri Kristo. Kwizera kurakenewe, kandi ibyo nibyo byatuma babasha kugera kuri kwa kwiringira Imana, trust in God, rya hame twabonye rimwe mu mahame 8 yo kwitungira amagara mazima ryitwa kwiringira Imana, ryagerwaho binyuze muri ino nzira gusa. Mwuka Wera adahari ntibikunda, umunezero n'amahoro byaturutse ku Mana ntibikunda, kandi no kwizera kutabonetse ngo umuntu yizere Imana, ntabwo ibyo byose byagenza gute byakunda, byahita bisenyuka. Bavandimwe inshuti zanjye, ndagira ngo iki kintu cyumvikane neza. Rero ndagira ngo nsaba abantu be kunezezwa no gushaka kwibera abantu abanyedini gusa, ngo nibarangiza birengagize ibyanditswe byera, birengagize kwihana ibyaha byabo. Ntabwo byaba ari ikintu gikomeye, ntabwo byaba ari ikintu cy'ingenzi cyane. Reka mbabwire, hari n'iyindi ngorane twabonye neza cyane mu ntambara ikomeye, ipaje 269, yuko hari n'abagerageza gushaka gukanguka ngo imitima yabo ishaka ubuntu bw'Imana, abandi bakagerageza kwitambika kugira ngo babuze gushaka Imana. Ibi nabyo ni ikibazo gikomeye cyane. Umunyabyaha akwiriye gushaka Imana, umunyabyaha akwiriye gushaka ubuntu bw'Imana, akwiye gushaka imbabazi z'Imana, ntawe ukwiye kumwitambika. Ino paragraph iravuga ngo uko niko byagaragaye ko ibyanditswe byera bidaho ubwishingizi ubwo kwibera mu bujiji ku byerekeye kugaruka kwa Kristo kwegereje. Nyamara abishakira urwitwazo gusa urwo kwanga ukuri bizibye amatwi, ntibashaka kumva ubusobanuro bw'ayo magambo, maze amagambo avuga ngo ariko uwo umunsi n'icyo gihe ntawe ubizi, akomeza kuvugwa n'abakobanyi ndetse n'abandi bita ko bakorera Kristo. Mwumva no magambo niyo nashakaga cyane, kandi nariya nasomye niyo byanditswe byera yagufasha cyane. Haranditse ngo uko abantu bakangukaga maze bagatangira gushaka kumenya iby'inzira y'agakiza, abigisha mu by'idini babitambika imbere bakajya hagati yabo n'ukuri, bakagerageza kubamara ubwoba bakoresheje gusobanura ijambo ry'Imana uko ritari. Abo barinzi b'abahemu bafatanije n'umushukanyi ukomeye mu murimo we, batera hejuru bati ni amahoro, mu gihe Imana itigeze ivuga ko hari amahoro. Kimwe n'abafarisayo bo mu gihe cya Kristo, benshi banze kwinjira mu bwami bwo mu ijuru bo ubwabo, kandi babuza n'abandi bari kwinjira. Amaraso y'abo bantu bazayabazwa. Imana idufashe cyane. Reka buri muntu wese abyumve. Ibi bintu ni intambara yagiye inakomera cyane, ahanini ishingiye ku kurwanira imitima y'abantu. Bamwe barashaka kubwiriza ubutumwa bwo gutsindishirizwa, kwihana no kubabarirwa ibyaha, abandi barashaka gutanga amahoro kugira ngo ibintu byorohe gusa, ku buryo abanyabyaha, ku buryo umwizera abamo hagati cyane, ariko ibaza se mwakabyara mwe, mbese njye gushaka ubuntu bw'Imana nk'uko ndi kububwirizwa? Undi akibaza se mwakabyara mwe, yuko ari kumbwira ngo ni amahoro kandi nzajya mu ijuru nta kibazo, mbigenze gute? Agaheramo hagati, ariko umuntu yakagombye kumenya yuko ubugingo bwe buri mu biganza bye. Reka babwire, aya magambo aravuga ngo abantu bo mu matorero babaga bicije bugufi cyane kandi baritanze batizigamye, nibo akenshi babaga ba mbere mu kwakira ubwo butumwa. Abiyigishaga Bibiliya nibo bashoboye kumenya ko ibitekerezo bisobanura iby'ubuhanuzi byabaye gikwira muri rubanda bidashingiye ku byanditswe, kandi ahantu hose abantu babaga batagenzurwa n'ubuyobozi bw'itorero. Aho ariho hose bashoboraga gucukumbura ijambo ry'Imana bo ubwabo. Inyigisho yo kugaruka kwa Kristo yabaga ikeneye kugeragereshwa na Bibiliya kugira ngo hashimangirwe ubushobozi bwayo bukomoka ku Mana. Reka babwire, abakristo benshi batotezwaga n'abavandimwe babo batizera kugira ngo bagumane imyanya yabo mu itorero. Bamwe biyemeje guceceka ibyerekeye ibyiringiro byabo, nyamara abandi bumvaga ko kuba indahemuka ku Mana bibabuza kuba bahisha uko kuri Imana yabaragije ngo bakuvuge. Benshi baciwe nta kindi bazize uretse kuvuga ko bizera ubutumwa bwo kugaruka kwa Kristo. Abahuye n'iki kigeragezo cyo kwizera kwabo, aya magambo y'umuhanuzi yari ay'agaciro kenshi kuri bo, ngo bene wanyu babanze bakabaca babahora izina ryanjye, baravuze bati ngaho Uwiteka nahabwe icyubahiro turebe umunezero wanyu, ariko bazakorwa n'isoni.
Imana idufashe cyane kugira ngo buri muntu wese abyumve. Mbese ibi bintu bijyanye no kubuza abanyabyaha kwihana, mbese ibintu bijyanye no kuyobya uburari abanyabyaha bakumvishwa ko nta kibazo gihari, bagomba ko inzira igomba koroshywa, mbese ibi bintu ntabwo bigihari. Mbese kugerageza kugaragaza ibyaha by'abantu kugira ngo abantu babashe kwihana, bazabashe no gukomeza n'amategeko, babashe no kwiringira. Mbese ibi bintu ntabwo bigihari byo kugerageza kwitambika hagati y'umunyabyaha n'Imana, kandi ijambo ry'ubugingo ryagombaga kumukiza rikagenda riteshwa agaciro. Bavandimwe, ndagira ngo buri muntu wese ibi bintu abitekerezeho kandi abihe agaciro kandi yiyegurire Imana. Ndashaka kubabwira ko ubu ngubu tugeze mu bihe bikomeye cyane, aho umuntu wese akwiriye kubera amaso ubugingo bwe. Reka babwire ibyo afite kubabwira ni byinshi. Mu gihe ngiye gusoza uyu mugabane wa kabiri, nagira ngo mbanze mbabwire, nashaka kugira ngo basobanurire urubuga rw'ibyiringiro, uburyo kwiringira Imana nyakuri kuza, uburyo umuzenguruko wabyo ugenda, hanyuma noneho tugahita tubona neza ko hakeneye imbaraga ya Mwuka Wera, tugahita tubona neza ko hakeneye amahoro n'umunezero byo mu mutima, tugabona ko hakeneye kwizera. Rero tugomba kwiga uku kwiringira Imana, tugomba kwiga iyi mbaraga ya Mwuka Wera uburyo yinjira mu muntu, tugomba kureba neza uburyo umunyabyaha abona umunezero n'amahoro, kandi nta yindi nzira abasha gucamo keretse yuko ubwe agomba, icyambere agomba kumva neza niba hari uwitambika hagati ye n'Imana, agomba kumenya ko ibyo bintu bigomba kubanza bigavanwa bigashyirwa ku ruhande. Yamara kubona ko ibintu bishyirwa ku ruhande, akumva afite umudendezo wo kwishakira Imana. Kandi twabonye neza ko nta buryo yakwishakira Imana, uburyo yashaka Imana cyangwa ashake mu maso hayo atabashije kubwirwa ubutumwa bwiza. Agomba kubwirwa ibya ntama w'Imana ukuraho ibyaha by'abari mu isi, agomba kubwirwa ibyaha bye kandi mu buryo butanonerwa. Kandi umunyabyaha agomba kwemera ibyaha bye nta mananiza, akemera ko ari umunyabyaha, akabona kwakira ubuntu bw'Imana. Iyi ngingo tuzayisubukura ku mpamvu z'uko tuba twirinda kugira ngo wenda bibe birebire. Tuzagaruka ku mugabane wa gatatu, dukomeze twinjiremo, turebye neza ko uru ruziga ari ingenzi cyane mwahangaha. Kandi tubonye neza ko umunyabyaha agomba kwemezwa ibyaha bye, agomba kubwirwa ubutumwa bwiza, agomba kubwirwa ntama w'Imana ukuraho ibyaha by'abari mu isi. Reka mbabwire, umuntu wese uzi neza yuko yinjiye mu itorero ariko cyangwa se akaba yaragiye mu bitabo by'itorero, akaba azi neza ko abayemo mu buryo bw'ibyegamizi, akaba azi neza ko abayeho mu buryo nk'ubwo twabonye ahangaha, ijambo ry'Imana riramuraritse muri uyu mwanya, riramuraritse kugira ngo yongere yisuzume. Abantu benshi bagiye kubura ubugingo buhoraho, abantu benshi bagiye kubura ibintu birukanseho, abantu benshi bagiye kuzasanga mu by'ukuri barirukanse ku bintu ariko mu by'ukuri be kubishyikira ku mpamvu z'uko babishyizemo ubushake bukeya, kandi bumvira n'abagiye bitambika kugira ngo batakire ubutumwa bwiza. Mwakagombye, buri muntu wese yakagombye kuba yakira imiburo, yakagombye kuba yumvira ijwi ry'Imana. Reka kumvira amajwi akubwira ngo ibintu ni amahoro, reka kumvira amajwi akubwira ngo cyangwa se yitambika hagati yawe, reka kumvira amajwi akubwira ngo wishake Imana, reka kumvira amajwi akubwira ngo iby'Imana ngo ubwo nta kibazo, reka kumvira ibintu bikubwira ngo ni amahoro nta kibi kiriho, mu gihe nawe ubwawe uzi neza ko utavutse ubwa kabiri, mu gihe nawe uzi neza ko utigeze uhinduka, mu gihe nawe uzi neza ko utigeze wihana ibyaha byawe, mu gihe nawe uzi neza ko nta gihamya ufite cy'uko wakiriye ubuntu bw'Imana bukorera mu bugingo bwawe, uretse kuba ubayeho ubuzima uforeranya ngo Imana iri muri jyewe, Imana iri muri jye, ngo buriya ntawamenya, ugahera muri ntawamenya. Ndashaka kukubwira ngo ntugomba guhera muri ntawamenya. Ubu bugingo kugira ngo abantu bazabubona, biragoye ko habonekamo umuntu uvuga ngo ntawamenya, ubaho ubuzima bwa ntawamenya ngo azabone ubugingo buhoraho. Ugomba kuba uzi neza udashidikanya niba Yesu akorana nawe, niba Yesu aba muri wowe, niba waramwakiriye, niba wariyeguriye Imana, niba waravutse ubwa kabiri. Ibi bintu bidakunze ntabwo byazakunda. Nshuti z'umusaraba, tuzasubukurira ahangaha, ariko turimo turashaka uburyo kwiringira Imana koko kwajya mu bikorwa, kwajya mu ngiro. Bigomba gushera ku mbaraga za Mwuka Wera kubwo kwizera, kandi Uwiteka agatangaza amahoro y'umutima, ayo mahoro akabasha kubungwabungwa. Tuzareba ibyo byose kugira ngo turebe rino hame neza ryo kwiringira Imana. Uwiteka abahe umugisha mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu, amina. Dusenge Imana. Data wa twese mwiza uri mu ijuru, mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo turagushimye cyane,
tunejejwe n'uburyo wabanye natwe kandi ukomeje kubana natwe, icyubahiro kibi cyawe. Mubyeyi wacu, utugiriye neza cyane kubera ko tugaragarije neza ko kukwiringira, kwiringira iri hame ngo rijye mu bikorwa, hari ibintu byinshi bikenewe. Dukeneye kugira Imana, dukeneye kugira Mwuka Wera. Mwuka Wera akarema kwizera, akarema ibyiringiro, kandi ibyiringiro kugira ngo biremeke hakenewe amahoro y'umutima, hakenewe umunezero Kristo atanga, kandi kugira ngo umunezero Kristo atanga bigomba kuboneka umunyabyaha agize kwizera. Mana yacu, turakwinginze ngo ibi bintu byose buri munyabyaha umushoboze, buri muntu wese wumvise iki cyigisho umushoboze kubishimikira, kugira ngo hatagira kimwe kiburamo ugasanga ibintu ari kugenderaho ni ibintu by'amasonde bidafashije, maze ugasanga abuze icyo wamugeneye cyangwa se icyo yirukanseho imyaka myinshi. Ahubwo dushoboze kugira ngo tubyizere kandi bibashe gukoreka mu bugingo bwacu, mu izina rya Yesu Kristo, amen.